Uyu ni turwanya kandoyi ugize neza umeze ute njewe mpagaze hano muri Cyanzu ariko dufite ubuzima bubi turarengane turi guhangayika leta ya Kongo ivuga yuko ifite ibifaru ifite ibiki ifite ingabo zavuye muri SADC ariko mu byukuri ugiye kwitegereza ibintu turi gukorerwa navuga yuko nta leta dufite leta yacu irapfuye irapfuye penda inenze inenze ijana ku ijana kuko yabe dufite leta to twakabaye turi guhangayika gutya ntabwo RDF yakabaye iri kutuhangayikisha gutya hano ugiye kwitegereza ibintu biri kubera hano mu gisiza hano nyarubara hano muri runyoni ni ibintu biteye isoni turugupfa umuntu bari kumwica bakamusuka noneho mu mugenda gw'amazi turugupfa nk'isazi n'ukuri mwaka turebe ico kudukorera niba gisegeti kiseketi ananiwe atubwire twemere ubutegetsi bwa RDF twemere dutuze ariko turapfuye nabi ko nta nje nakabade nabara ngo Kongo nta butegetsi bwifite pe ko turahangayitse bari gudbara tubeshaga ngo SADC yaraje ariko iyi SADC niba yaraje nayo ije kwiba niba yaraje kuko ije kutugira kugira ngo idukure mu bibazo twe byaratuyobeye abagore hano ni ukuvuga ngo hano uturutse ku mwana w'umukobwa w'imyaka 10 kuzamura nta mukobwa uriho muzima barafashwe nta buhu n'abagore bari gutandukana n'abagabo kumva yuko umugabo ukabona yuko bari kuryama umugore wawe bari kure ariko urukureba ugashaka niba wabana nawe ariko namago gamaze gusenyuka hejuru ya RDF mu byukuri kiseketi nahanike avuge niba koko yahanika ahanika avuge yuko yadutanze twemere ko n'ukugambanira umuntu baratugambaniye batugambaniye yatugambaniye tutabizi kuko yabatara tugambaniye siba tutari kuteseka gutya ntabwo bafata umugore wawe ngo umugabo abagabo bamuhurire mu honki 10 nawe ngo umusubire mu maguru ibyo bintu simbizi niba byabaho ariko leta ya Kongo twe nk'abaturage mu byukuri pe turayigaye turayigaye pe turayigaye kuko yabe ari ukuvuga ngo ni leta koko yihangayitse n'abaturage cyane cyane ufashe kuguma umwanya gwabunagana yakagombye itukura mu ibi bibazo turahangayitse turapfuye dupfuye nk'umwana utarigeze kugira nyina twari tuzi ngo leta niwe mubyeyi wacu ariko turahangayitse turapfuye ago nigo magambo mfite ugiye kwitegereza nk'izi za kagenda izi za ntuza za gisiza za kinyamahura gitovu kinihira za bweza ukambuka za gisigari ukazamuka mu ibi bice bya ntuza bya runyoni bya gihwera abagore bari gufatwa uko wumva gufatwa bari gufatwa ukubona gisazi irava ku nkusa ku yindi bari gufatwa bari kubafata natwe turufirebera nk'abagore bacu ariko ntacu dufite cyo gukora kuko nta murengezi niba kisegitana niwe mu byukuri nihangana rekure nuko tumenye ngo dutegetswe na RDF kuko ntacyo dufite cyo gukora ariko mu byukuri twarindiriye leta twari tuzi ngo leta ya Kongo ni umubyeyi ariko ubu turayinenze ijana ku ijana pe SADC baraje ngo bagiye gukora ibintu ngo bagiye kudukura mwaga maboko ga RDF hatazagira uwakubesha ngo hariho M23 ni RDF kuko n'amabendera turi kwitegereza twitegereza ukuntu amabendera gameze gari ku ntugu zabo ni RDF bari kugera hano muri za kinyamahura za cengerero bakagakuraho bakabona bakamanuka amajipu gari kuza ntabwo navuga menshi sawa nuko nguko ariko basi nuko Imana ibahumugisha
mu byukuri leta ya Kongo yakagombye gukora ibishoboka kikarebika ngo bunagana natwe tugize amahoro nk'abandi kae niba baradutanze badutange babyerure tumenye ngo dutegetswe n'ubutegetsi bumwe atari bya bindi byo kurindira ngo nka bya bindi byo ndese atari byo kurindira ngo turarindiriye turarindiriye sawa umunsi mwiza n'ibihe byiza nk'abanyamakuru turabinginze nje ya bimfite ikinya ibinyamakuru inimero z'ibinyamakuru byinshi nakagombye ndabageza hi message ariko Imani guhereza umugisha wowe wagaragaje nimero yawe tukagomba kuba twaguhereza ibibazo byacu ariko turapfuye na cyane cyane abagore na kugiye uturutse ku myaka 10 kuzamura nta mukobwa muzima nta mugore muzima ukiri mwiyi groupe maya jomba bweza bukombo nako ntuza rucuro mbe iyi ntuza territoire ya rucuro yose ubwo ndi kuyivuga yuko ariyo ntuyemo nje ndi kukubwira yuko ndi hano muri Cyanzu ndi hano muri Cyanzu hano mu Gisiza Gisiza na Cyanzu uri kubireba birafatanye ariko ukuri ko turarenganye bakoze politike ngo bakuyeho Kaisari ngo mu gukuraho Kaisari ngamahoro gagiye kuza ngo kuko ngo niwe bari gufatisha abasore kugira ngo baje mu gisirikare ariko abasore uzinga ufite umuhungu w'imyaka yejeje mu 13 ntabwo bakwemerera ngo ubane nawe sawa ibihe byiza leta ya Kongo ndayinginze mfukamye ku maviga nje abiri turarenganye niba baradutanze banavuge sawa.